Abakunzi ba KOP twongeye kubatemberera imisozi. Ubu twageze mu Gisaka. Ababizi muzi ko Gisaka hari Gisaka cy'Igihunya, Gisaka cy'Imigongo n'igisaka cy'Imirenge. Ngira ngo icya Mirenge ni mu bice bya Zazaza hahoze komine Mugesera na Sake. Ubu twaje mu cy'Igihunya duturutse mu Irukira hafi mbere yo kugera ku ishuri rya EAV, ariko tugera ahitwa Buriba aho igisaka cy'Igihunya kigabanira n'Ikimigongo. Aha turi rero nahahoze ni centre ikomeye cyane ya Gituku. Abahazi kera cyane ngo haberaga isoko rikomeye cyane mpuzamahanga ryazagamo abantu bavuye za Kabarondo, abavuye za Kigali, ariko bakazamo n'abavuye Tanzania. Iyi misozi rero ya Nyarusange murabona ko isa neza, abantu bagenza amahanga, utu dushyamba n'ubu biteye neza cyane ku buryo iyi paysage irajya kumera nk'iyo mu bihugu by'i Burayi muri za Swede, uko kano gashyamba gateye n'uriya mucacu ugiyemo hagati, misozi myiza ya Nyarusange. Ngewe ubabwira maze imyaka myinshi uko nagendaga umuhanda uva Kigali Kibungo Rusumo, narebaga ino misozi nkumva afite inyota, ariko noneho dasa naho nyegereye, kandi iyo nagenze n'ubundi namwe mba nabagendeye, ntabwo nataha ntaberetse uburyo aha hantu hateye neza. Hera urutoki mwagiye mubona amafoto menshi ni waba w'ibitoki. Ubwo rero tumaze kurenga Buriba, twageze Buriba aho igisaka cy'Igihunya kigabanira n'Ikimigongo. Tugera ahahoze EAV, ahari EAV Gitwe. EAV Gitwe abantu benshi murayizi, mujya mwumva n'umugabo wahoze yigishamo witwa Ntawangundi Joseph, waje gukurikiranwaho ibyaha bijyanye na jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma icyo gihe ajya guhamywa ibyo byaha, twageze ku ishyamba aho gacaca yateraniraga. Hanyuma uwo mugabo ngo akaburana hakana, ariko haza kuza umuntu utanga ikimenyetso simusiga, aravuga ati n'ikimenyimenyi uyu mugabo afite ino rigeretse ku rindi. Aho rero uwo yahoze yigisha muri EAV Gitwe, twayinyuzeho tugera aho bita muri Kibatsi. Ubu rero twari tugeze muri Gituku, ahahoze ari isoko rikomeye cyane, nakwita nka mpuzamahanga. Noneho rero abari basanzwe abaheruka hano kera, umuhanda nukunyerera kuva Ikibungo ukagera Kibaye, ukazamuka ugafata Rukira. Ubu ahantu hose turi ni umuhanda wa kaburimbo tugenda tugana ku murindi wa Nasho. Hose ni umuhanda mwiza cyane ndawubatuye. Ariko murebe uyu musozi, ukuntu usa neza cyane. Ibiti byiza, gacaca keza, amabuye aconze, habereye amaso rwose. N'abatembera ntimugacongo, mukomeze Rusumo cyangwa mukomeze Kibungo, kubera ko umuhanda ni mwiza. Ni ibirometero 58. kuba wadeviya gato yo kwirebera ino misozi ugafata gafoto. Ubu mukanya nitugera kuri hariya, mukanya tugeze ku hejuru y'ira misozi, turaba twitegeye bya biyaga, Ihema, Rwanyakizinga, bya biyaga byo muri parike y'Akagera. Twitegeye umurindi wa Nasho, twitegeye za Ndego zose, turaba tuzireba, tureba n'Akagera. Mbese ni ahantu heza cyane habereye amaso, namwe murabibona. Aho uri kureba kuri ishyamba ni kuri EAV Gitwe. Yego. Imbere yaho uriya musozi ni Buriba. Ariko uriya musozi uri hejuru ni umusozi wa Mvumba. Ntabwo uri kureba Mvumba na Sakara. Warenze kaburimbo ijya ya Buriba. Ni Mvumba na Sakara, wa musozi ureba kwa ba Florence. Yego. Nuriya. Nturi kureba ku Bashinwa se? Yego. Turi ngaho hari. Uriya ni Mvumba na Sakara. Okay. Ariko aha ni Buriba. Yego. Ukambuka, wamara kugera Buriba ukamanuka ahantu bita Rurenge, ariko hari uri kureba ni mu Butama na za Musaza, hakurya ni Burundi. Okay. Ugenda ari iyi rero niyo Migongo. Uyu niba bise Burimba. Mu Burumba. Aha ngaha niho bagurishiriza inka, igiterane cy'inka. Ni isoko ry'inka. Igiterane. Okay. Rirema kuwa kangahe no kuwa kangahe? Biterwa baratangaza mu kwezi. Rimwe mu kwezi batanga itangazo. Abantu bakazana inka, inkoni. Ubu butaka se nubwo abantu ku giti cyabo n'ubwa leta. Aha turi. Ni mwa leta.
Okay. Kwabaga kwa yani he. Kwabaga kwa yani hakanyami ni hano muri bishyamba. Buriya ni mu Butama. Nubwo mu Rwanda nubwo Mu Rwanda hakurya yaho mu murenge wa Musaza. Umusaza. Mu Butama. Yes. Musaza. Okay. Hano kuri antene, aha kuri antene. Ni umusozi wa ntuza wa kuri antene wa Rugarama. Aha. Yego. Kuri antene. Inyuma yaho hari Nyarusange ari izamuka kuri biriya bitare. Noneho Nyarusange ikagenda igahereza Murama. Munsi yayo hariyo Rwinkwavu hirya. Urabona? Cyarubare ni he? Cyarubare ni hirya gakeya. Kuri iriya misozi isa nahiringaniye. Yego. Wagenda Cyarubare ikagenda igahereza Akajyayo. Hari hakurya uri kureba. Ugeze muri Kayonza. Hose ni muri Kayonza. Ubutani Kayonza. Yego. Aha. Ukagenda hariya hasa n'ahari akantu kameze nk'agahinzi. Nk'intabire. Nk'intabire. Hariya ni mu rugabano rwa parike neza, hariyo n'uruzitiro. Yego. Ni uruzitiro rwa parike rutangirira. Ni uruzitiro rwa parike rutangirira bikajyana kuri rino, hari hoteli bita rino izamuka. Yamanuka ikamanuka neza ku marembo ya parike. Okay. So hariya hijimye rero ni muri parike. Yego. Icyo kiyaga ureba ni ihema. Ni ihema. Cya kindi iyo ugeze muri parike kiriho akantu gasa n'agahinza haruguru. Kiriya kinini. Yego. Iyo ugarutse rero ku ihema aho hasi ukagaruka kuri ako kadunduzi ikiba cyita Cyambwe. Iki kiyaga. Aha, iki kiyaga. Okay, Cyambwe. Okay. Iyo Cyambwe rero niyo ikomeza ikagenda igasa n'igana muri ntuza muri la Rwandeze kuri training ya gisirikare. Hari ahantu uri kubona hariho nk'akantu kameze nk'ikirwa. Yego. Ikirwa hari akantu k'ikirwa kazengurutse bita Karwa ka Marenga. Hariyo Cyambwe, hariyo Marenga, hariyo ihema. Urabona ko ari ibiyaga byinshi. Yego. Hari ihema, hariho n'icyo bita niwa Rwehikama hano hirya gutyo. Inyuma y'uyu musozi. Uyu witwa ngo iki? Uyu musozi uraha no bawita inyuma yaho niho nzi bita Kajeke. Ariko ni umusozi nawo wa Rugarama ngira ngo ni wa Rugarama ntago nibuka uko bawita ariko hano. Ariko munsi yawo hita Kajeke umanuka ujya ku murindi wa Nasho aho bita Kagese. Ni Kagese. Yego, ni Kagese. Ubuhagaze hano za Nyabitare za Nyarutunga ni hehe? Aha, hano buretse garuka hano gakeya. Nyarutunga rero, Nyarutunga ni mukora aka gasozi kaha. Kuko iyo ugeze hariya hepfo, aha ureba aka gasozi k'amabuye. Hano ni mu Birembo. Aka kari hino akatureba. Aka gasozi k'amabuye munsi yako umanutse munsi yaka. Niho uhurira mu Birembo utangira kumanuka ujya ku murindi wa Nasho. Uva muhanda uva Nyakarambi nanyuzemo njya Nasho uri inyuma yako. Mu Birembo narahanyuze. Uyu wa hano wita Ntaruka. Uyu no wa hano. So uca munsi ya Ntaruka. Ukagenda mu Birembo, wagera mu Birembo ukamanuka hepfo ujya Nasho cyangwa ugatambika ujya Nyarubuye. Nasho centre ni iyi? Centre hasa. Umurindi wa Nasho. Nuko umurindi wa Nasho aho hepfo. Hanyuma ariko Kagese kaba inyuma y'uyu musozi. Hanyuma hahandi hari imishinga y'ubuhinzi. Ndego ni? Ndego rero. Reba iki kiyaga kiri hano twahoze tuvuga. Kitari kira kihema. So Ndego rero reba hino y'iki kiyaga. Reba ahantu nuko imvura ikeye ahantu uri kubona hasa harimo agasantere udusantere tugiye niho isantere ya Ndego rero iri hakurya y'iki kiyaga iki hagati ya kiriya kiyaga cy'ihema cya parike. Iyo uvuye muri kiriya kiyaga cy'ihema hakurya ni parike. Hano mo hagati aho niho bita Ndego. Aho ubuhinzi bwuhira buri hehe? Ubuhinzi bwuhira buri munsi y'uyu musozi. Bujyana n'ibyo biyaga. Noneho hari ibihu. Urareba ikintu cy'igicu. Ara ni muri Tanzania sasa ubuzamba. Mpanga ni hano. Bira bisozi bindi bishinyitse. Mpanga ni hano na za Gitoma ahantu hari ifamu y'umusaza bita. Ukazenguruka inyuma ugahinduka za Nyamugari ubwo. Ugahinduka Nyamugari ukamanuka Mpanga, iyo uvuye Mpanga uramanuka ukazagenda ukagera kuri ya nkambi ibamo abantu ya Mahama. Ukagenda gutyo ugatunguka no ku Rusozi na Rusumo gutyo. Aha rero niho mu Migongo nyine ya nyayo. Icyo igisaka cy'Imigongo. Aha ngaha abantu baho bakera umuntu wa mbere ya 70 umuntu wese muhuye aba afite imyotso ku maso. Ku matama. Ku matama no ku maso. Bena. Babavurishaga amaso babakubise imyotso. Ikikubwira Abanyagisaka. Abantu benshi bakuru hano bafite hejuru y'imyaka 40-50 ni imyotso. Ibyo bavuga se batwerera igisaka cy'Imigongo. Akadege. Abakonikoni. Mubu nuko tutaragera saa 11. Ugeze nka saa 2 z'ijoro ugahagarara. Ubona nk'akantu kavuye hari akatazima. Akagenda kagahagarara. Uyu muntu arabizi. Nibisanzwe.
abakonikoni abakonikoni aba ari umuntu ibintu se bisanzwe. ari iki nta bantu nyine bavuga ko ari baba baracishije ari nk'abarozi ariko uragiye nk'ahantu ibyo nkubwira narabibonye ndagiye ni ukuri kw'Imana simbeshye nimugoroba saa 2 akantu kaba kakitara kagenda uragiye aha waba wiragiriye inka ukabona hano hepfo ukabona nk'akantu katse kava aha ukabona ahitwa za Nyamateke ni hehe kakazimira pfa hariya Nyamateke na Mushikiri ni hano Mushikiri na ubu actually turi mu murenge wa Mushikiri deja do Rukira twahita bahindura imirenge hano hahoze ari Rukira no kugera ku murindi wa Nasho bikazagabana na Nyerubuye ariko bahinduye Mushikiri yaragiye iraza ifata Gituku Gitukubura ari Mushikiri twe aha muri centre ya Gituku niho hino hano hano hepfo Rugarama hariya kuri iriya shuri rya Rugarama niho Mushikiri itangirira igasubira ariko ubundi Mushikiri yahoze ari muri Rukira Mushikiri ni ya Kirehe ni ya Kirehe okay Rukira ikaba ya Ngoma ikaba ya Ngoma ariko Rukira yari commune na Rusumi ikaba commune so muri reforme rero bagize abaye nka hotel ntasho nta hotel ariko ntaho keretse ugiye Rwinkwavu hariya rino hariya hari amahoteli ari imbere y'Akagera akomeye cyane ndavuga agiye ndivugira aha ngaha kuri aya mazu mbona ntabwo wapfa kuhabona ahantu ariko hatameze neza cyane hari isoko se habaye isoko ry'imyaka habaye abakire bakomeye rero tuzagura hano bahakoreye ubushakashatsi kuri aya mabuye ndi kubabwira baje kuhakorera ubushakashatsi na projet ngo ni y'abazungu yo gukora ibirahure mu mabuye umuhanda ugera ku Murindi ushobora guca hano uyu twanyuze uyu w'igitaka uyu uri kureba umanuka gutya ariko cyangwa ugaca muri uriya wa kaburimbo uca hirya ugera Kabarondo avuye ku Murindi aca dore nguwo nguri uragenda gutyo ukagenda iyi kaburimbo ishobora kugera Nasho ikaza gutunguka Rwinkwavu urumva hariya hari umuhanda w'igitaka ariko ukagenda ugahura n'uwa kaburimbo wa wundi ujya muri pariki dore nguri uyu muhanda uragenda ukagenda ukatakata ukazamukamo hariya hejuru urareba ahantu hasa hari imisozi uriya niho ugenda ukazagenda ugatunguka Kabarondo muri rwa rugendo rwacu rwo gutembera tubereka imisozi myiza twakomeje mu ntara y'Uburasirazuba twaciye mu karere guhera Rwamagana Kayonza Ngoma ariko twinjiye neza mu misozi myiza itatse ubwiza amabuye umukenke ibiti byiza hanyuma tugera naho noneho twitegeye ikibaya cya Nasho na Ndego wegera parike y'Akagera murabona harimo ibiyaga byinshi byiza ubwo twavuye mu murenge wa Rukira w'akarere ka Ngoma turambuka tugeze Gituku hamwe na hari isoko ryahoze rikomeye rizamo n'abatanzania tuba twinjiye none mu murenge wa Mushikiri w'akarere ka Kirehe ubu rero mu bitugu byanjye murabona ibiyaga bikikije parike y'Akagera ari byo mu burasirazuba bw'u Rwanda biri mu karere ka Kirehe na Ngoma ibyo biyaga harimo bitatu byegeranye cyane harimo ikiyaga cya Cyambwe abenshi bakunze kwita Rwehikama giherereye mu gice cy'amajyepfo y'Akagera hafi n'umupaka wa Tanzania gifite uburebure bwa kilometero 13 n'ubugari bwa kilometero 1.5 ubujyakuzimu bwacyo ni hagati ya metero 4 na metero 6 n'ibice 7 kizengurutswe n'ibyatsi by'imikenyero bita papyrus n'amashyamba y'inkengero ikindi kiyaga ni Nasho bujya mwumva abantu bavuga ku Murindi wa Nasho turimo murahareba ikiyaga cya Nasho rero nacyo giherereye mu majyaruguru y'Icyacyambwe gitandukanyijwe nacyo n'akarere gato agace gato k'ubutaka ni kimwe mu biyaga bifite ubuso bunini mu karere ka Kirehe ikindi kiyaga rero n'Impanga inyuma y'uwo musozi hirya ikiyaga cya Mpanga giherereye mu majyepfo y'Icyacyambwe mu murenge wa Mpanga ni muri Kirehe gifite uburebure bwa kilometero 7 n'ubugari bwa kilometero 2 n'ibice 2 ubujyakuzimu bwacyo ni hagati ya metero 5 n'ibice 2 na metero 7 ibindi wamenya rero nuko ibi biyaga bito biri mu majyepfo ya parike nationale y'Akagera na ahantu heza ho gusura nkuko mubibona hari ubwiza bw'ikirere hari inyoni zitandukanye n'ubwiza bw'ibidukikije hari
hari amahirwe yo guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku bidukikije n'uburobyi. N'abandi rero mushaka gutembera murabona ko KUP nta kuntu tuba twagerageje ahangaha aka gace nitumara kugasura bihagije, tuzashaka n'umwanya tusure n'ibindi bice tugenda tubarangira ahantu mushobora kugenda ukumva akayaga keza, ugahumeka umwuka muzima utandukanye niba mu mijyi kubera ubushyuhe, imyuka ihumanya ikomoka ku binyabiziga binyuranye n'ibindi byinshi. Ariko ahangaha ni ahantu umuntu ashobora kuza akaruhukira, ushobora gusaba n'uburenganzira akarere bakaguha uburenganzira ukahashinga agahema ukararamo nk'iminsi 2 cyangwa 3 cyangwa aka weekend. Mbese ni ahantu heza nahoraga mfite inyota yo kugira ngo nzahagere, ariko uyu munsi intego yanjye nayigezeho, umuhigo nawesheje. Nubwo ntageze inasho neza muri biriya biyaga, ariko nabyo tuzabipanga tuhabagerere. Turabakunda cyane. Bahinzi borozi namwe bashoramari muri izo nzego, ntibikiri ngombwa kugurisha umusaruro wanyu cyangwa iri muri stoke muvuye aho muri. Ukimenya urubuga AfriSellers ubutandukanye n'ingendo wakoraga no kwibaza aho umusaruro wawe uzagurishirizwa kugeza naho gupfiriyeho. AfriSellers ni urubuga ruhuza bifuza kugura no kugurisha umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho baherereye hose ku isi. Uramutse ufite depo y'ibigori cyangwa ibindi binyampeke, ntuzirirwe ushaka isoko kuko bikigera kuri AfriSellers biba byaguzwe. Wifuza kandi kugura umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho uri hose ku isi, uzava huri uzasure AfriSellers. Abifuza ko tubashyirira uwo musaruro ku isoko cyangwa abifuza kuwugura, nimusure urubuga rwacu wa@afrisellers.com. Hari ibyo wifuza kurangura cyangwa kugurisha mu bihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba nk'umuceri wa Tanzania, kawunga y'Ubugande, ikawa yo mu Rwanda n'ibindi, nawe tugane. Namwe mufite ibindi bicuruzwa mwifuza gushyira kuri uru rubuga cyangwa ushaka guhimbira akazi ku rubuga rwacu, muhawe ikaze. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero mubona kuri screen. AfriSellers